ese ugi usoma paste oya reka nze ndakubwira yewe ugi usoma ho koko mana yanjye ugi usoma eh muraho waramutse eh niko paste ari muzima eh none soje ngo kasomwe na paste ari umupfu mura eh mwamutse mukecu maze akazinduka kurusha umwako uransuhuza iki umuhungu wawe ni wowe ninge ni wowe ninge yoba ko nazinutse se uzinduka kurusha umwako cha ariko reka nkubwire mama nubwo tutitse iyo mitwe umva waraturangije warutwibye none se ubwo umva ye rekera ibyaha byarabaye umva mwana wa wikomeza kushinja rekera aho nawe ari nge wibye ari nawe wishe so kugira ngo ubu nkoze ine akari gaciyemo ngende nyiza ni yize tugire yize yiza ni yiza ntago twavuze ibyaka gatoki ariko pasiki nibyo ese wa mugani hagatoki kobwa bari banzengereje bari uzuko nageze aho nta bushobozi mfite bwo kwimuka napfa na ruguru ako ngumba naturongera nkagenda ati basi yo wimuka we ukanta murari amashangenge kana ariko abantu wabana nawe imyaka ingahe imana iteza amapfiteza naho bahahira rero uri ya rwose imana ijya kubona yuko ndibwe ko bite hasi simpe yagirango inkorera umwanda ako uwa mugano utwara ikibazo cyiza kikaba ikibazo cyane ariko ari ibintu byinshi kigiye gukora noneho rero ariko nabonye Diane imyenda ikiri hano kuki cha ibintu byo biracyara mura mutango biri umva biracyara hape nge narabibonkire kandi baraje akabyumura cyagiye wone nkuroro kwa muganga ariko ndabizi neza ko birimo umva nkubwire mama ke naza akazana ibintu by'ubushinzi nzamwereka ko hano ari wanjye umva kuva najya mu bitaro naje ndi mutese wahindutse nta bintu byo kubahereza nzamwihambaho wenda ha kumwe muranitonda ubundi ahandi hano iyo umuntu agiye gukodesha ahantu bagomba kumuha n'amabwiriza y'icyo gipangu ugiye kurata si byo rata ubundi niko bigenda hari n'umuntu ukubwira uti saa kumi n'ebyiri ntabwo nshaka kujya hano sanga he ibiki sinshaka kurukuru rero n'abahungu n'ibiki urwo icyo gipangu kandi si yongi zero njye gushyira muri uru rugo murangwa aribeshya yongera azane ubuntu bw'ubukobwa hano kwanza nta mukobwa nzongera gukodesha ubundi wa mugani mwagiye mukodeshamo abasore hano kuko ko abakobwa murangwa yavuga ko ntaretana na ntumuzi umva rero kondisiyo nta bashyitsi barenze umwe mu gipangu cyanjye kabiri nta mukobwa ugomba kwambara ubusa ariko nawe usigaye wambara menye ubusa ariko ntacyo ntwaye turi njye amategeko yarampfashe none nyine igisiga cy'u rwanda rurerure kimene ndasigaye kumubwira uratse amategeko yabara abakobwa bambara ubusa bagakabiswe bambaye turuzi oya none ho hari cya kindi ngo ngo ni cya kindi fifi uzi ko cyicaye mu marembo hariya kikajya gikano ngo mwamara kimeze nk'ibyo oya nabyo ayo gasha ariko we uzi ko twakomeje kuvuga ushinzi wa umva uzi ko umumotari yampamagaye agiyemo umumotari kumpamagara gusa se ya nimero mwatanze mwe byaje agaciro ze oya buryo uzabyaza umusaruro buri kimwe cyose ufasha mu biganza bya umva nanubwo mba numva umurwayi ameze ate umurwayi ameze ate mumeze gute mu rugo ariko buri mwanya wambaza amakuru yanjye ako umuterekano ne kuko wicaye pe mba numva harimo no guterete kandi nanjye mba numva ndi kumiyumva ma harumva yuko muri murukundo ese ni njye ariko nanjye ngira umutima ukunda ese kandi aracyagenda ni karibu suhuza mama mukazana wanjye ese nyine usuhuza nyoko bukwe musuhuza ariko nyoko bukwe kwama niko ye ni wowe umugize utya gute se reka kuko umutesi namugira nuko mama eko muraho ariko uyu mujye cyokicariye se amahe karibu mu nzu se amahe karibu mu nzu Cecho. Reka twigiye muzo turacyo muzo bazaga. Ariko mura nzanira gatebe nicara n'umukazana wanjye.
twiganire nibyo nshaka ko mane se simana nari mu mpumbuye cyo se cyashaka ariko ndiwishimye cyangwa komaze iminsi ndwaye mama ho mura mwana wanje zakira aho mama udukize eh twiganirira eh ushaje kutishimye umva mwana wa cyangwa rega ubundi umva mura umubyeyi yameza atya ntabwo batekanye hari ubwo kikubitira ha ubundi kigakubitira ha ugasanga mu mutima we nta mahoro afite ubu niko ameze uyu mwana wanjye uyu iyo umuntu atwita afite inda nkuru niki nuko bigenda ntabwo ari kutishima kundi ntisa ari icyo mfa nawe uyu mwana mfa mwana ndagukunda rwose kandi urabizi ni ukuri إيه kuburyo uzo sekera umbwira ngo urankunda nibyo mwankore n'umuhungu wawe nibe nariyunze reka da reka ahubwo ibyo twagukoreye se mumpere urebe wumva ibyiza nakoze uretse wiyumvire ndabasaba ngo mugirire impuhwe uyu mwana wanyu ako nakuzukuru kanjye mwana wawe umbwire ubwo ko mukicwa kwanga ntaga kwanga ntabwo nkwanga no kuri ku Imana ndakabura uyu ndakabura uyu murangwa wanjye seba tuzamaze gusobanurira ariko mwami yesi biganza byanjye ntibigire icyo bibo afata imyenda igena kwa mukecu kugira ngo azayote batazayiba atoranyamo amakanzu yawe meza meza kugira ngo batabatiba mutesi bataziba mutesi ubwo nawe urabyemeye ariko birasho kuri mwana ndabibi karata mwana wanjye yaje kubikubira n'ukuri ku Imana ndakaburuye ndakaburuye uyu simfura yaye umva mama nubwo nkora kwanga ariko arahuko n'ukuri ku Imana ndakaburuye yaba kwanga nabwo kubika ino myenda yawe nako mbana nayibitse umva nyamara akagombye kwiyungana na mukecuru yoo umva niba ariko birashoboka ko umuryango waryana kuri finali bikagenda yego nuko nuko rata niba ari njye n'umuhungu rwose nuko umva se umva se umva se mute mwana umva ubu ndagukunda kandi urabizi iyi myenda nanze kwizibwa nibyo nanze kwizibwa izo ndi mu mfite mwana ngusabye imbabazi ubu ni ukuri ku Imana ari ibyabaye ingu ziri ku mwezi kumunyamahembe naba mwana ibintu wankoreye byose urabyibuka oya mbigusabiye imbabazi gufata imyenda yanjye byose mukaza mugatoranya imyenda yanjye mukayifata mukajya kwibika ngo
ntabwo ari twe twayito mwana wa urumva naraje nkajya mu buriri bwawe n'ukuri ku Imana da urumva naraje nkajya mu buriri bwawe nkayitora mukamana ahubwo uzashimira uriya mukobwa wena mama niyo mwumvishe mwana wa bimwumva namukeza ko geza ko wakwanga se uyakomerekeza kwiza wikumana inzika nawe nibyahe mama ke mumbwirira geza ko yana yijugunye ari uyajugunye yakuriza rwose muri kunza kuriza nta mwuka nare yijugunye umwana akubwiye ukuri akubwiye ukuri menya warahinduze ego nje ariko ntago nege ntago nabirya nje usibye ko nkoresha ukuri nje ukudeba nkoresha ukuri bere ko nari muzi imyenda ari no ni ariko ukuzi ko nakoresha ukuri ubundi njewe ubu ndi umuntu no ukamana no mwana mwiza dore mukamana ngo yanze no kugoma muri uru rugo ntahari Suri umwana hitamo kwigendera ngo hatazaza akavuka bya bibazo biziko kugira ngo gikemuke ari pasteur wadukejeje nuko ni ko kumbiye myenda rero nuko miyo myenda ndayibika ubu ni ho umwana ngo yanze kubona ko yasigana n'umugabo mu nzu wenyine afata imyenda yanjye myiza arayikuzanira ndayibika agira ngo atarusohokamo bakazayitwara abagizi ba nabi nibyo nuko ariko birashye birashize rwose akaka ubu ngubu bibiri ntabwo babigurira kanatukamo akunda mwe umukihute nk'abari oya ngiye baba bayiyunze bamumva ari ikirori namwijure gaba ikirori iyo abantu babiri biyunze namwijure gaba ikirori tugure oya tura uyu muhungu wawe yansabye imbabazi ibintu yankoreye nawe nibura uribuka ko urabyemera ko wambabaje umva mwana wa nta umva ngewe rwose usibye wenda ko ushaka kubigira ngo birebire ubundi ngo njyanuva ngo ni birefu bajya babivuga wibigira birebire ubundi akenshi ngewe urumva mwana wa aba bo baranzi ndumu yakuri nkoresha ukuri iyo mbonye ikintu kigoramye ndakigorora kandi nkoresheje ukuri ntago nakubwiye nabe ye no nta kibazo ubwo wangororaga kuko wabonaga ngoramye oya mwana wawe ni mpamo wigira birebire turiyunze aho nagoramye turiyunge se warangoroye naragororotse yigo mwana wanjye nyuma y'ibindi ntazagira ikintu cyo njye ntacyo numva ntacyo rwose impamo y'Imana mana urakoze rwose ni yunze na mutesi ibintu birangirira ha birarangiye cyo kumbona ukanshihura nange rwose nzakubaha oya erega mwana wange rero kumbwira nabi ngo ndagushihura nkoresha ukuri iyi nkoresha ukuri yeshimye imana uzi ntambara zawe nange nibyo mvuka yirinda murenza y'ibindi sinabivuze amwa oya ne umva abana ba Ufite turagura umuntu umwe oya bese ko aragafata Oya umva bana ba oya ye umva se ni utari kurwa muvuga ngo mugiye kugura ngo tunge Oya tugomba ubusabane abantu Imana irakoze iki kirahagije turi kumwe tuzahora dusangira naho ubundi Oya tuyinshirira ha handi kuri portemonnaie Eh naho ubundi se ego mana na kera na kare naho ubundi byarahoze da abantu iyo babaga Uramva rapira aho ngaho umuntu uze muri kagatiri ware naho ubundi se Yego kasha ni umwuzukuru wawe ubu nagira gutya ejo bundi nkabona ko bisa umwana ni ugushigisha igikoma ni ugukora buri kimwe cyose sigira yori ko ndora warurumbye ma mama haramutse haramutse ma wese ko waramutse iki cyagenze bite cyagenze bite uje kuntemera ubu bwatsi bw'inkase haramutse ariko